tugiye kurebera hamwe application ya Weda. Weda ni application nziza cyane, nawe ubutaha uzayikoresha. Twagiye. Weda ngiye. Weda iyo uyifunguye ifunguka gutya. Noneho igahita ikwereka muri province urimo, igahita ikwereka temperature muri. Ni ukuvuga ngo muri iyi location ya prefecture ya Ruhengeri iri muri 22 degrés Celsius. Reka dushyiremo Musanze, noneho umujyi wonyine wa Musanze turebe temperature turimo. Daza hano kuri search musaching Musanze Rwanda ngiye hejuru. Murabona ko Musanze turi kuri degrés Celsius ya 21. Ni ukuvuga ngo hano iti kwereka ibintu ukuntu umunsi uri bugende wose. Urabona ni saa yine nta mvura ihari, saa tanu nta mvura, saa sita hari amahirwe ko imvura iri bugwa, yari 50% imvura ishoboye kugwa cyangwa ntigwe. Saa saba akavura karatonyanga, saa munani hano akavura kaze korohamo gato, saa cyenda imvura igende, saa kumi nabwo nta mvura iri bube iri kugwa. Noneho saa kumi n'imwe aho hari amahirwe make ya ko imvura iri bugwe, saa kumi n'imwe izuba rirarenga, saa kumi n'imwe na 50 niho izuba rirenga uyu munsi, saa kumi n'ebyiri na saa moya na saa mbiri na saa tatu birashoboka ko imvura ishoboye kugwa, ariko ni ka kandi gake gatonyanga cyangwa se ni kwa kundi ikirere cyijimye. 40-50 hari igihigwa hari n'igihitako, ariko ntabwo yabivuze kwigwa, ahubwo 60 karatonyanga. 50 murabona ko umunsi wose kugeza saa sita z'ijoro hano imvura rwose uyu munsi nta mvura twavuga ikomeye iri bugwa. Noneho muri wa mujyi igahita ikwereka indi minsi ikurikira. Ku cyumweru urabona hari 90%. 90% iba yafashe pourcentage ya bya minsi twabonye hejuru ikagenda ikabikorera mu wayenda, ariko 90% imvura ibizagwa. No kuwa mbere imvura izagwa, 90% imvura ibizagwa, ahubwo ku wa kane hano hari 40% nta mvura izagwa, no kuwa gatanu kazagatonyanga ariko ntigaka, ku wa mbere utaha kuvuga ngo nta mvura ikomeye izagwa guhera ku wa kane kugera ku wa mbere utaha. Noneho hano aba ari temperature iri maximum turi bugereho uwo munsi, ni ukuvuga ngo uyu munsi ntabwo turi burenze 21°C muri Musanze, nabwo turamanuka ariko ntitujya munsi ya 15°C uyu munsi. Ni ukuvuga ngo umunsi uzaba ukonje ni ku wa gatanu, nubwo bitwereka ko imvura itazagwa ku wa gatanu no ku wa kane, niho hazaba hari ubukonje bukabije kuko tuzaba dufite 14°C. Dukomeje bo, noneho iyo urangije kureba umujyi ujya hano kuri add kugira ngo ujye muri map kuri home screen. Ujya hano kuri add murabona Musanze ihise ijya. Noneho twongere hundi mujyi turebe Kigali imvura iragwa cyangwa ntigwa. Kigali murabona ko bari kuri degrés Celsius ya 24. Kigali iri kuri degrés Celsius ya 24.
noneho turebeye hano Kigali urabona ko izuba ricanye. Urabona ko nta mvura iri muri Kigali, izuba riraza kurenga saa 11:52. Urabona ni ibisanzwe, urabona nta mvura ihari rwose, ni izuba gusa muri Kigali. Izuba rirarenga saa 11:52. Noneho uyu munsi barazamuka bo bagera kuri degre Celsius ya 27, kuri temperature ya 27, bamanuke bagera kuri 17. Ni ukuvuga ati igihe bazagira temperature iri hasi ni 16, murabona, kandi igihe bazagira temperature iri hejuru ni 29. Ngiyi urabona ko Kigali yo irashyushye, ntabwo wayigereranya na Musanze. Katufate twongere tujye hano kuri adi turebe Gicumbi. Gicumbi harakonje nawe. Hele bona kamfate byumba ndebe byumba Rwanda byumba murabona ko harakonje pe, ari 19 degre Celsius murabona, ariko byumba naho nta mvura iri bugwe, kereka saa 11 hari amahirwe macya kuri 40% ko gashoboye gutonyanga. Izuba rirarenga saa 11:53 ninjoro turebe ko imvura igwa wapi. Ni ukuvuga ngo uyu munsi baramanuka bagera kuri degre Celsius ya 13 abakonje pe na 14 kuva kuri 0 kugera kuri 15 abahakonje. Ni ukuvuga ati mu masaha ya ninjoro hari amahirwe make ko haraba hakonje mu masaha y'ijoro, igihe biri bumanuke bikagera kuri 17°C. Kuri 19 murabona aka kantu kerekana ko turi gusatira maximum, aho temperature maximum y'uyu munsi iraba ari 21. Murabona ahantu hose higanjemo 13 na 14 ko ari minimum ariho. Murabona ko hakonje, murabona ko no muri maximum nta hantu harengeje 22. Ni ukuvuga ati Gicumbi harakonje. Njya kuri adi ni ukuvuga ngo hano twebwe Kigali muri kuri 24 murebe kuno hameze hashyushye. Sanze bari kuri 21, Kigali 24, Byumba 19 harakonje. Reka tujye ku mijyi yo hanze, hano bahita bakwereka n'amasaha uwo mujyi urimo. Murabona ko hano turi saa 3:57, 3:80 mu Rwanda byose ni kimwe. Reka dufate umujyi witwa Paris turebe. Paris bari kuri degre Celsius ya 13. Reka imvura iri bugwe muri Paris saa kumi n'imwe irakwa 80% iri bugwe, 80% irakwa. Izuba rirenge saa 1:27. Urabona ko boho mu gihe twebwe mu Rwanda riri burenge saa 11:55, i Paris bo rirarenga saa 1:27. Ni ukuvuga ati saa 12 rwose akazuba karaba kagihari. Urabona ko klima ziba zitandukanye, ni ukuvuga ngo bo ntabwo bazigera barenga muri iki cyumweru cyose, bo ntabwo bazigera barenga degre Celsius ya 20. Ariko murabona harakonje cyane, burayi harakonja, bo bazamanuka bagere no ku 8 degre Celsius, kwa gatanu bazamanuka bagere ku 8. Murabona ku cyumweru imvura izaga rwose yeruye. Uyu munsi nabwiragwa
no kwa kabiri zagwa kwa mbere izuba rizahava. Turebe undi mujumwe. Turebe undi mujumwe w'i Burayi dufate wenda mujyi wa turebe mujyi wa Roma. Fate umugi wa Madrid. Madrid murabona bari kuri 16 Celsius barakonje naho harakonje. Murabona izuba rirava turebe ko imvura iri bugu uyu munsi. Ariko murabona ko izuba riri burenge saa moya na 5:55 hafi saa mbili z'ijoro ni izuba rirenze. Vuga ati masaa moya umucyo mwijima utaraza. Murabona hazaba hakonje cyane mu gihe pari twabonye ari ku 8°C ariyo minimum mu cyumweru gitaha. Madrid yo iri kuri degree Celsius ya 6 ariko bo bazajya bazamuka bagere no kuri bagere kuri degree Celsius ya 27 uyu munsi baragera kuri 27 nkaho Kigali iri bugere uyu munsi haraza gukonja ariko hanashyuhe cyane. Ni ukuvuga ngo Madrid yo ukuntu bigaragara ni hahora hakonje gusa hari igihe hakonja hakonja hagashyuha cyane hagakonje cyane hagashyuha cyane bisimburana cyane kuri adi maze gushyiramo Madrid. Reka tujye no muri Aziya dufate umujyi wenda muri Aziya wa Tokyo mu Buyapani. Tokyo murabona bari kuri 26 ni nka Kigali bari bugere kuri 31 harashyushye cyane. Ni ukuvuga ati bazamanuka bo minimum bazagira 17. Murabona n'ibicu byaho ni izuba ariko murabona ko izuba riza kurenga saa 11:23. Ikintu mbashe kubona ni uko niko ahantu hagenda hakonja cyane izuba rirenga bitinze nuko ahantu hagenda hashyuha cyane izuba rirenga hakiri kare. Urabona ko Tokyo nayo yagiye. Noneho dufate uwuhe mujyi wundi dufate wenda muri Amerika dufate New York United States. Urabona nabo harakonje cyabindi twavuganaga naho haraza gushyuha izuba riri burenge saa 12:53. Nkuko mubibona Kigali turi saa 4:03 mu Rwanda. Pari nabo ni saa 4:03 nta birenze. Madrid nayo ni saa 4:03 amasaha yacu kuko turi kuri GMT bibasa nk'ibyegeranye. Ariko New York bari kuri saa 10:03 mu rukerera mu gihe muri Aziya Tokyo bari kuri saa 11:04 z'ijoro. Ni ukuvuga ati z'umugoroba. Ni ukuvuga ati Tokyo bari mu mugoroba, New York bari mu rukerera, twebwe turi mu gicamunsi. Ni ukuvuga ibintu.